Ninde? Andusha ibitekerezo umva wiwe nandenzeho. Uvugishije ukuri, umwana wanjye wapfuye uhagaze. Uuuu, narumva. Karame mama. Ubu rero ngiye kujya mu murima, nawe usigare woza ibyombo nakubure. Yego. Uteke nsange byahiye. Yego mama. Kandi ugaburire barumuna bawe. Yego nibyo. Ese mukuru wawe Joy yagiye he? Joy rero nanjye ubu ngubu sinzi ahantu aba yagiye. Ahari buze umubwire ansange mu murima. Yego. Afashe kubagara turebe ko kiriya kirare twakirangiza, mwana wanjye muzasubire ku ishuri mumaze kumbagarira. Ngaho amashuri ageze gutangira, nanjye ndabe ko nabona ibikoresho byanyu mukajya kwiga. Yego mama. Niko se Joy mwana wanjye, Joy we. Mama. Ngaho rero ibi wadukanye ndetse n'ibiki mwana wanjye? Usigaye warabaye umuzungu, waritukuje, inzara warasize sinareba. None Jo, nk'ubu ngubu koko mwana wanjye, ikirara aho kigeze utajya kumfasha, nk'ubu ngubu ibyo urimo ni ibiki Jo? Kuko mama nawe waranyobeye ni ukuri, ngo njye mu murima ese ubu mareba izi nzara, ese ubu najya kufira ndebera, ese ubu najya guhingane kareka uwo mukobwa wawe mujye mujyana, njyewe mbabarire rwose ntabwo najyayo kareka. Mama njye nanjye Joy ntabwo azajya agenda ngo asige hano njyenyine na asange nakoze ibintu byose azarya ngo mbyemere. Ariko si wose mwana wanjye, Joy ko aturumbiye atunaniye, uyu nguyu Joy urabona tuzamushobora, araje atubane ikirara. Ariko Joy icyo nkubwiye, izo ntoki wirirwa uteretse Ako reka n'ibyo mbabaze. birenge uteretse. Umva mukobwa, Umva ujye Joy tujyane. mwana wanjye, Joy Oya, mwana njye wanjye, ntabwo nkubwire nava hano mu rugo ngo uwase binkundire. arakora agakora wenyine, nibyo uzanzanira Mama, mwana umva wanjye, nkubwire, nibyo umva nkubwire. uzanzanira. Oya ntabwo Niba nabyemera. Ibyo wumva, uzanzanira ntabwo nabyemera. mwana wanjye, urananiye, narakubyaye kugira ngo umfashe murumuna wawe, none uriho uramusiganya ari wowe mukuru ufite wakamfashije. Iso yarabantanye muri bato nkabarera jyenyine, mugiye kuntera agahinda nziyahura. Mwandambiwe muri uru rugo rwanyu se? Niyumva ashaka ko tujyana ageze tujyane. Basi ubanza umfashe tubone kujyana. Nzajya nkora iki ubwo? Mu gitondo ujye ubanza ukubure, nawe teka igikoma mubanze munywe, munsange mu murima. Ese abana banjye murabona tuzabaho dute? Umva njyewe akazi kanjye njyewe nzajya nkora, nzajya nteka igikoma tunywe, nawe namara kunywa aze ahinge, njye sinzaza mu murima. Ariko tuzajya duhingura dusange watetse turye. Uzajya uza umfashe guteka, nzajya nteka igikoma mu gitondo Mama bya njyewe saa ibyo sita bintu uze nabishobora tubitekane. nkava mu murima nanjye Uwase nkaza azave mu ngateka. murima ajya gusoroma umushogoro, aze kuzanira nawe wicare uteke urye. Ndumva rero Joy mwana wanjye, ibyo sinabyemera, sindera abajeyi. Ibyo uzanzanira Joy wa mwana we, uranze urananiye, uranze urananiye, ugiye kuzantera agahinda ari we nari nizeye mwana wanjye. Mama humura njye nzakwambika ikamba, umva uzambara ikamba, nze ngiye gukora ubukwe. Oya, Uzambara ikamba. umuntu uba wanga kumfasha ngo azakwambika ikamba. Ese kugufasha ni ibiki ubundi wowe? Mbese nimba uramuka wigendera iryo kamba Ngiye uzaribona gute? kukuzanira umukozi uzajya ugufasha, uri kumva? Uwo mukozi uzamuzana umwishyura iki mwana wanjye mutagira akazi? Njye nzajya mwishyura, si umukozi mushaka. Uzamwishyura iki? Njye nzamwishyura amafaranga. Uzayakura Ajya abyuka, wowe ikintu uzajya ukora uzajya urya gusa, ubundi umukozi ujyane mu murima azana ateka. Ndashaka kunyereka aho ukura ayo mafaranga. Ejo ubusore buri hanze haba ugushukisha amafaranga na telefone ngo ugiye kunzanira amafaranga, mwana wanjye sinyashaka. Nta kazi ugira, uzanyereka akazi ukora. Simbishaka mwana wanjye, ibyo bishuka ujye kunzanira Joy mwana wanjye ngo amafaranga we. Amafaranga uyakorera uyakura hehe mwana wanjye? Joy ko ugiye kuzananira koko? Njye mfite akazi ariko. Akazi ukora ni akahe ntabona? Ntabwo uzi ko narangije kwiga. Nese ubundi mama, Ngenda mbona ibiraka. ibi bintu yisiga umuha amafaranga ayakura. Iye baba we, ndebera. Ndebera ndebera, ibi ni ibiki Joy mwana wanjye? Ubu ngubu ntubona inzara zanjye uko zisa, ntubona iza murumuna wawe. Wowe uri umukecuru, ingo aracyari muto kandi n'umunyeshuri, njye narangije ngomba kwiyikoraho neza. Nzajya mbona ikiraka njye neza nabi. Mwana wanjye ubu mama ko mbona bimeze ukuntu nagiye ku ishuri ibyo abameze ati. Si uku nguku se, si uku ntananiye ntubireba. Hoshi twigira mu murima turaza turebe icyo yakoze. Tugende. Reka twigendere. Rero ibi n'abanywa ntabwo ari njye nzajya ndamukira ahankora imirimo yose nk'iyo yakagombye gukora ari we mukuru, ubu njye nzabivamo. Nanjye ndaje ndakora amasuku uyu munsi wonyine, ntabwo nzongera gukora isuku. Umwana ntazabivamo cyangwa se mbwire mama ajye abikora kuko ntabwo ari njye mwana wabyaye njyenyine. Joy aragenda akasiga hano, nkirirwa nkora imirimo njyenyine, ubucuruzi nzabivamo. Njyewe uriya mukobwa wawe amaze kundeba, uzi kutubwira ibyo dukora ntabwo ajya abikora, n'igikoma yavuze nta nubwo yigeze agiteka. Ariko murabona kubyara k'ubu umwuka abyara k'ubu Joy nzamugire aravunishiriza umwana agashaka kurya adakora. Joy ntabwo ari burutahemo, ntabwo ari burutahemo, ashaka uwundi nyina uzamutunga. Joy arananiwe, nataha agende ajya gushaka abandi babyeyi. Yewe Joy arananiye mwa bantu mwe, mwa babyeyi mwe, njye guhinga nze ntore nkwe nze nteke. Joy yicaye asize inzira, mwakabyara mubona ko byara iki Joy we? Wose mwana we, ngwino tujya guteka ibyo turya. Joy ntabwo ari bubirye. Nanjye ntabwo bimuha ya nta kintu. Ntabwo ari bubinjyane, ntabwo ari bubinjyane. Joy yarananiye, yarananiye uriya mwana yarananiye, akwiye abamuhanura, akwiye amasengesho. Rwose koko byanjye byaranyuze, ngize urubyaro rwanjye rurantererana nkakora jyenyine, nkunyiriyeho. Ubu se koko ndataha njya guteka, ijoro riraguye, abana barasinzira batariye. Yewe mwa babyeyi mwe, mujye mundeka mundorera nijye nzi ko nabyaye. Ubu se koko ndahera, ubu ngiye kujya kuvoma, abana banjye bazerereye bagiye, nibarangiza baze gushaka ibyo barya. Ababyeyi barabyaragiye, ibyanjye byaranyobeye, nimba narabyaye nk'abandi simbizi, nabuze n'uwabagira inama. Mwiriwe mama, mwiriwe ko. Ariko Joy mwana we, mpinga mpingure inzo nazo ibyo ngo mbasige ngo murakubura murateka. Ibyo bihari ko dushonje. Nta n'isoni. Bagenda hano jyenyine none. Mwakoze mwabaye abana beza, ariko muzirushya. Ngenda shonje mama, ni ukuri. Mangenza rimereye nabi pe, n'igifu gitangiye kurya. Igifu kikumereye nabi, mwakoze iki? Ariko Jo, ko ari wowe mukuru, nari nzi ko wahanura umwana ukamubwira ibyo akora, nawe uramutiza imbaraga mukagenda mukazerera. Manjye Nyoko byari akava bimaze guhinga akaza kundeba. agateka. Byari bimaze Uwo se kundeba. nakubura, uwo se nateka, uwo se nakora byose. Nabibonye. Ngo urajya gusiga Abonye inzara. ibiki mukuru? Genda ujye guteka izo nzara zawe uba Ibintu uba wasize. wiriwemo, kereka nimba wanze kubinyereka. Mana, nubwo watetse. Ntabwo natetse di, nimugende musubire iyo muvuye. Ese uri koza ibyombo utatetse? Nimureke mwa bakobwa mwe, nimureke. Isima wavuye muri ibyo bikombe. Eh? Ariko Jo, muvuye he? Gutembera mama. Muvuye gutembera? Uzi ahantu tuba twagiye? Umva umunwa wawe. Hari abantu. Ubundi umunwa wawe ntuzongere no kujya inyuma. N'ubundi nagiraga njye kureba ahantu wirirwa. Njye narume. Muvuye he? Uwase akuvanye he mwana we? Avuye kukuzerereza he? Ahantu nazi, ahantu hose twagiye mbajije ngo ni kwande, naho namenya. Uzahamenya. Joy, uvuye kuzerereza umwana wanjye umujyana he? Iyo ukomeza ukabungera wenyine. Ndamuzerera si ni uruhinja. Uyu mukecuru ungana gutya. Ubu koko nzagira nte Joy mwana wanjye? Ujya wirirwa uzerereza umwana nimba wanga gukora akazi, n'uwase umujyane umubuze kumfasha imirimo. Nzi namukuruye. Utamujyana. Nawe Nanjye nari akamurikira. maze kurembya. Si wowe mukuru wakamubwirije Joy? Ahubwo, ma, uyu niwe mubi, uyu nguyu. Uyu Ari niwe wowe nawe mubi. si mukuru ninde? Andusha ibitekerezo umva uyu nguyu nandenzeho. Uvugishije ukuri mwana wanjye wapfuye uhagaze. Uuuu, narumbya narumbya. Baseka kuki wowe? Ko dushonje. Murashonje. Joy ko afite amafaranga se, ko atakujyanye muri sitora ngo ajye kukugurira ibiryo? Joy, ntufite amafaranga, umwana wenyine yamujyanye Mama ngo muri ni sitora. Yewe, muri sitora nyine, none se mvuge iki? Ni muri Ntabwo bavuga muri sitora ma, bavuga muri resitora. Ntabyo uzi. Ni sitora, niyo mvugo y'abakecuru. Wajya bavuga sitoro, bavuga muri resitora. Ibyo binyabazungu se abana banjye nabibwirwa n'iki? Abagenda ushaje nabi, ushaje nabi. Reka tujye tukwibarira. Ma, njyewe bya mama byaba byanandenze. Mama si na mama Joy, muraho? Muraho, muraho Sitera. Muraho. Amakuru yawe se Sitera we? Ni meza. Yewe yewe, nta byanjye, ibyanjye byaranyobeye Sitera we. Byagenze bite? Wa mubyeyi, ubu nararuse, mfite abana b'abakobwa ahangaha barananiye, ntibumva mama. Ni ukoza uturenge bakirirwa bagenda imihanda, imirimo igiye kuzanyica, bakirirwa bagenda mama nizo soresore, nkabona batahuka igicuku banturaho imiryango. Yewe, simbizi, ibyanjye ni iby'Imana. Ubu se wa mubyeyi we, yewe hari ijoro riraguye, ngiye guteka, abakobwa banjye baba bagiye. Bagiye ni uguturwa nijoro, urangije koza ibyombo ngiye no guteka. Baraza baje kurya nyine. Urubyiruko rw'ubu nawe nimba ariko abana bawe bakugendekeye, simbi. Mama Joy rero ihangane, nubwo abana ubona bakunaniye, ariko hari Imana ihindura aba bana. Rero mwabana mwe, namwe nimwige kubaha mama wanyu. Uwase, ubaha mama wawe, nawe Jo wubahe mama wawe, ntimuzongere kumusuzugura. Mujye mukora uturimo asange mwadukoze, sibyo? Uhereye uyu munsi, ijambo ry'Imana rivuga ngo muhinduke mwubahe ababyeyi, sibyo? Yego. Mama. Ugenda ukumva ntazongera gukora iryo kosa. Muze twicare ariko ubundi. Mukozi wicare hano. Ndasaba imbabazi kubyo nakoze, ntabwo nzongera. Imbabazi urazisabye zikuye ku mutima? Ntabwo nzongera ku mutima wanjye ubwiriza gusaba imbabazi, ntabwo nzongera. Mwana wanjye nguhaye imbabazi. Murakoze. Uzajye uba umwana mwiza ujye umenya kubaha. Mama nanjye urabizi, uyu mushyitsi atubwirije ijambo ryiza numva rirankomye ahantu. Ariko mama nanjye nsabye imbabazi, ngiye guhinduka. Murumuna wanjye ntabwo azongera kwicwa n'imirimo. Mama ndishimye, ntabwo nzongera kuba beza. Mujye mukura muteke mukore Mama imirimo. nzajya nteka, noze ibyombo, tujyane mu murima, sibyo ma? Ubundi tuganire tumere neza, sibyo rata ma? Bana ndishimye, abana beza muragarutse. Nuko bana banjye mukoze wema, urakoze nawe, urakoze kumpanurira, byari byaranyobeye. Imana ijye guha umugisha. Mukozi murakoze nawe. Rero mujye mwubaha, mujye wubaha mamanyu, mujye muba abana beza. Hano rero hari ijambo ry'Imana rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Uhereye uyu munsi rero ntimuzongere gusuzugura, kandi ikindi uyu mama wanyu mujye mumufasha imirimo yose, ku cyumweru mujye gusenga, Imana izabagirira neza. Dore muri abana beza b'abakobwa, sibyo wase? Sibyo nawe Jo? Ntimuzongere guhera uyu munsi. Nanjye mbaye umwe mu banyu, nzajya nza no kubabwiriza, twisengera Imana izabagirira neza. Imana rero ibaha umugisha. Nawe uguye mukozi we. Yego. Sibyo mama Jo? Murakoze, murakoze, murakoze. Yego.